Sasa kugira gutya muri cya cyumba cy'abashyitsi, kurunguruka, kumbe maîtresse yambaye ubusa. Ibi ni ibiki tere? Maîtresse nawe yararurabutswe, ararubonye ko urimo kumununguruka, kandi ubuka icyamuzanye muri uru rugo ni ukurusenya. Nta mbabazi, nta mikino. Kuva umugabo we yakwiyahura bitewe n'uko bamwimye akazi, bagapangiye undi mugabo ari we nyiri uru rugo, yajaje. Next time you want to see something, Ikindi gihe nugira icyo ushaka kuvuga, door. uzajye komangaho kugira ngo uze witsimbe mu idirisha, nzagufungurira, sibyo? Shit! Amase yose karibu, yose karibu amuhaye. Ikindi gihe azakomange, kanza nkwereke kodi ninde semwa. Sasa agiye kukwigisha ibyo nzi byose. Ndagira ngo iyi kariso uyikoremo itapi, tujye kwica inyoni, sibyo? Ngaho urwana rwatangiye guta inkona. Nakubwiye aka gafilime abari munsi ya 18 ntabwo mwemerewe kukareba. Maîtresse yaje kwigisha umwana, ariko birasa nkaho agiye kumwigisha ibindi. Atangiye kumwigisha umwana ngo ntabwo arabikoraho, abanza amwumvishe nka ka karirimbo.